Twibukiranye ahavuye insigamigani ngo kirera irashya. Kera habayeho umugore akitwa Zaninka, banamwitaga igishegabo kuko yakoraga imirimo ya kigabo, kandi kera ntibyabagaho ngo umugore yubake inzu cyangwa yuhirire inka, imirimo yose bitaga ngo ni iya kigabo. Bukeye Zaninka yengesha amayoga meza cyane yo gutura umwami, ashaka abasogongezi b'inzoga, nabo barashima bati rwose izi nzoga zikwiye umwami. Zaninka arabyishimira cyane. Kera iyo waturaga umwami inzoga abasogongezi bakayanga, umwami yarakunyagaga cyangwa akaguca, nuko inzoga za Zaninka zo zaremewe, arazitunganya ajya ibwami. Ashyitseyo amavi ayarimiza mu butaka, akoma amashyi neza, umwami aramwakira, abasogongezi b'ibwami basogongeye bumva rwose inzoga ni umuhama ku buryo yavugirwaho ijambo. Umwami ati Zaninka noneho byagenze ute ko untuye inzoga nziza cyane, ni amahoro Zaninka? Ati nta gikuba rwose cyacitse, rega nyagasani. Zaninka araterura ati mwami nyiri u Rwanda nje kugusaba. Umwami ati kereka icyo udashaka rwose. Zaninka ati ndashaka ko abagabo uduha uburenganzira bungana n'ubw'abagore. Ati rega natwe ntacyo tudashoboye. Umwami arumirwa, aramusubiza ati rero ndabizi ko Zaninka uri umugore w'intashyikirwa rwose, ariko siko abagore mwese mumeze. Ati uwaguha ubwawe gusa abandi ukabareka. Zaninka ati oya, uzadupime abagabo n'abagore natwe turashoboye. Umwami abura icyo avuga, abaza abajyanama be, nabo babura ayo bacira n'ayo bamira. Umwami ariyumvira ati urabizi Zani, genda ushake abagore mwitoze, nyuma y'ukwezi nzagusubiza. Zaninka ashima, akoranya abagore batangira kwitoza kumasha, ababwira ko nabo mu gihe gito baraza baraba bategeka nk'abagabo. Nuko igihe kigeze umwami ahamagaza abagabo n'abagore, abashyira mu nkera y'imihigo. Umwami araterura ati ejo ndashaka ko mutera umusozi witwa Kirere. Abazatera bagatsinda nibo bazategeka abandi. Abagore barabyishimira, buracya Zaninka akora ku bagore ati turatera saa 8 zuzuye z'ijoro. Nyuma yo kuryamisha abagabo banyu magume agacuho. Ati turahurira mu kibaya tujye gutera. Abandi bati cyane rwose umugambi uranozwa. Saa 8 z'igicuku zigeze aho bahuriye mu kibaya batangira kuganira. Murabizi iby'abagore n'inkuru zitarangira. Umwe ati uzi ibyabaye kuri nyirakanaka? Undi ati yemwe muzi ibibera kwa kanaka, cyangwa ibyabaye kuri runaka, bikanka abagabo babatanze kuri Kirere bayitwitse. Zaninka ati muhoshi dutabare twemere abagabo badutegeke, dore Kirere irashya.